Iyi foto iri gucicikana cyane ku mbuga nkoranyambaga, wari wayibonye? Yego, ni ifoto y'ukuri igaragaza Lionel Messi ateruye Lamine Yamal akiri uruhinja. Nta montage irimo, yafashwe koko muri 2007. Ariko bamwe batangiye kuyihuza n'ibanga rikomeye, bavuga ko FIFA imaze imyaka 20 igena uko imikino irangira. Birumvikana ko ibyo ari ibitekerezo bidafite gihamya, ariko reka turebe impamvu babivuga ubundi. Messi ubu afite imyaka 39. Muri iyo foto yari afite imyaka 20. 39 gukuramo 20, 19. None se Lamine Yamal afite imyaka ingahe ubu? 19. Kandi nimero Yamal yambara ni kangahe? 19, ariko ubu ashobora kuba yambara 10. Ntabwo birangiriye aho. Iyi foto yafashwe mu 2007, hashize imyaka 19. Messi se yambaraga iyihe nimero muri uwo mwaka? Yambaraga 19. Noneho akandi gace gatuma abantu barushaho kuvuga byinshi: finale izakinwa muri iki cyumweru, tariki 19 Nyakanga. Si ibi byose ni impanuka gusa, cyangwa n'imibare itangaje ihuriranye, cyangwa n'ibyo abantu bakunze b'umupira bagenda bahuzahuza? Tubwire icyo ubitekerezaho muri comment. Iyi ni The News Jam.